Icyaha cyo kwica ari icyaha kibi. Yari azi neza ko kuba yafata ikintu akica, agafata umwanzuro ko yica muganga ari ibintu bibi. Ariko Isabella turabizi ko n'ubundi byanga byakunda nta n'ikintu na kimwe agifitiye ubwoba. Byanga byakunda Isabella turabizi ko nubwo hajemo ibyo kuba iperereza ari we riri gufata wenyine, n'ubundi ntacyo bimubwiye, ahubwo we ari kubifata nk'ibintu bisanzwe. Ese ko tubona noneho ahise afata n'umwanzuro wo kuba yica buri muntu wese waba waramenyeje ko imodoka yagaragaye hariya aho muganga yapfiriye n'agasakamu, waba warakabonye wese waba waramenyeje wese agomba kuba yapfa? Ese utekereza ko Isabella noneho hari inyama y'ubwoba gisigaranye? Isabella usigaye urafata imyanzuro ikakaye z'urupfu gusa, kandi tukaba tuzi ko n'ubundi byaba iby'urupfu n'ubundi bikomeje kuba byamugarukira. Utekereza ko azakorerwa iki? Isabella ubuzima bwe bukomeje kuba bwamubera ihurizo rikomeye cyane. Isabella ubuzima bwe bukomeje kuba bwamubera ikindi, aho kugira ngo abe yatuza, aho kugira ngo abe yicara ahantu hamwe, byose abe yabikemura mu mahoro, ahubwo akomeje kuba yazamura ibibazo bikomeye cyane kurushaho. Noneho Isabella aho kugira ngo yumve ko yakemura ibintu neza atishe, byaranze. Ese utekereza ko uyu mwana azamusiga amahoro? Utekereza ko uyu mwana Isabella ahantu hazamusiga ari hehe, ko tubona ahubwo we ibibazo akomeza kuba yabyongera, akomeza kuba yabishyira ku rwego rwo hejuru, aho kugira tuze ahubwo akomeza kuba yahemuka cyane yivuye inyuma? Wowe utekereza ko ukurikirana ibiganiro byose rwo cyane kuri Mitsiga Empire, ubona ko Isabella none harongera kuba yacika? Ese wowe ukurikirana filime yacu My Daughter, wifurije iki Isabella? Isabella ni cyo kintu wamwifuriza ko cyahita kimubaho kano kanya? Ibitekerezo ni ibyawe niba ukurikirana filime yacu My Daughter umunsi ku munsi. Ese utekereza ko noneho Vumilia atari kugenda noneho atsinda gake gake yiyicariye? Vumilia none ubu tuvugana amaze kuba yagira ibyishimo. Vumilia kuba abonera amakuru ku gihe yose avuga kuri Isabella, kuba abona amakuru ava mu rugo kwa Isabella ku gihe atarenze yaruha, byose bikomeje kuba byatuma agira icyizere cy'uko noneho umwana agiye kuba yamubona ikitaraganya. Noneho Vumilia akomeje kuba yumva ko byose bikomeje kuba byaba, n'ubundi umwana we amufite mu biganza, n'ubundi aramuhabwa byanga byakunda. Ese Isabella wazajya hehe nibamara kuba bamwambura uyu mwana? Guys, aho nkwibutsa ko nimba wageze hano kuri Mitsiga Empire, tukaba tugeze uyu munota turi kumwe muri kino kiganiro, ndagusaba kugira ngo urebe nimba watanze inkunga yawe yo kuba wakanda kuri iyo buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu bindi biganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi hano kuri Mitsiga Empire. Ndagira ngo urebe nimba watanze ibitekerezo. Nimba utaratanga, ube watanga ibitekerezo, wambwira nawe ukuntu wakiriye filime yacu, episode y'umunsi ya filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'agaciro, murabizi ko ibikorwa dukora umunsi ku munsi rimwe tuba turimo gukorera. Icyo tubasaba mwebwe ni ukuba mwadushyigikira mu bikorwa byose tuba turimo kubagezaho umunsi ku munsi hano kuri Mitsiga Empire. Murabizi ko iyi ngiyi ariyo channel yonyine ashyiriweho abafana bose bakunda filime yacu My Daughter, Tears of Love ndetse na Munyana. Rero nimba ukunda izo filime zose zombi ukaba utarakora subscribe hano kuri Mitsiga Empire, waratinze, kuko usabwa kuba warakoze subscribe kugira ngo nawe winjire mu banyamuryango bagize filime yacu My Daughter, Tales of Love ndetse na Munyana. Ese uratekereza iki noneho kuri Isabella? Urabona noneho ubuzima bwe burongera kuba bwamugendekera neza ukuntu yabyifuzaga? Ese kuba Isabella yumva ko noneho buri kimwe cyose yakoraga yagikoreraga